Namitsu. Nshuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba radio yanyu yabateguriye umukino witwa Intimba y'umutima wanditswe n'umubyeyi Desturi Sylvie unononsorwa n'indamutsa. Umunyarwanda niwe wihoreye ati agakunza ababiri karabateranya. None se iyo mwese musanze mukunza umuntu umwe kandi tuzi neza ko urukundo ari urwa babiri, ari wowe wakwemera guharira mugenzi wawe cyangwa wahitamo kumugambanira akicwa cyangwa agafungwa ngo ukunde we gukana umukunzi we? Nimukurikira ibya Munezero na Isheja bavugwa muri uyu mukino. Yewe Shamunezi, sinzi ukuntu rwose nagushimira kuba waje kuntembereza hano hantu. Ubonye koko imyaka namaze ntuye hafi y'umupaka, ariko nkaba nari narinjiye muri iki gihugu. Ahubwo ni njye ugushimira kuba wamperekeje ukanamfasha kurangura ibintu byiza. Rwose wagira ngo niwe umenyereye ubucuruzi pe. Iyo nazaga njyenyine naguraga bike nshoboye. Reka genda sha, kereka ndi umwarimu nk'umugabo wawe. Nibyo nigiye ndi mu kibikira, ni nabyo nkora kandi nabyo nzakomeza gukora. Umugabo w'uburezi niwo nzakomerezaho rwose. Ndabizi ko ukunda abana ishe, ariko wizere ko Imana izaguha umugabo ugukunda ukanezerwa. Bizakunda rwose, kandi nzi neza ko Imana izampa udukobwa twiza nka Lili na Enesi bawe. Ni rwose, kandi wibuke ko Enesi ari uwawe twamuguhaye ngo umubyare muri batisi. Ndabizi pe. Muneze, nkunda abana bawe urabizi. Ndabizi rwose. Ndebye utwana tukabumbana turabyo neza neza, kandi abana bawe bose mbafata nk'abanjye pe. Ibyo si byo mbwira, nzi uburyo ubakunda. Amaherezo aho gusanga birabana ni ukugutangirira hafi kandi nabibada. Nicyo uraba harishe ko buri kanya urimo guherekeza amaso. Ntacyo da, gusa nuko bambwiye ngo inaha hari abajura, nari ndimo kureba bikanya ngo bataza kutwiba ibyo barangura. Wa mugani da, twabwira icyaha ubwabo gacwa ngo reka tube dufashe imyanya wa mugani batatwe. Reka iby'imyanya bubyihoreye nk'ubu bushyuhe turabo tujya hese. Ishe ndakunda ndebera bariya basirikare barimo basaka ibikapu by'abagenzi turaha. Dorere habaye ikisera, keretse nimba hari abibye. Sinzi ndabona bidasanzwe, nizere ko bitadutinze. Kahore, ndabona bashaka ibikapu byacu reka tubegere. Dore ibikapu byacu ngibi. Ibi ni ibiki? Ayiwe, imbunda ivuye he? Imbunda se gusa? Iwe niko Muneze, biriya bifu ni ibiki? Biriya si ibiyobyabwenge? Byageze bite mu gikapu cyawe Muneze? Ndimo ndikure, ndamwenyambika amapingu. Ariko se mwamuretse. Ibi bintu, iyo mbona n'urumogi njya, sinzi uko byageze mu gikapu cyanjye. Mana nyagasani. Yewe, umva, wowe uzi indimi z'amahanga, sha bambariza ibyo barimo rwose. Ese mwamurekuye? Ahubwo se ibi ni ibiki bimbaye, ibi ni ibiki koko? Ndesimanyi, mbizi ariko ikigaragara ni uko ufatamo imbunda n'urumogi. Byavuye hese? Ngwiki? Ntibishoboka, ntabwo bishoboka wenda. Uyu
umugore yavanye imbunda n'urugo abivanye byageze hano bite koko nange byanye be muneze nashowe ibintu byageze hano gute koko simbizi nani ukicikaho ngawa muhungu uraje uvuga ntubizi nawe abivanye wa mugore ntabwo ari wabishyize mu ivarisi yararengana rwose nawe urabizi ko ndenga urabizi bimba urabona ko pari bice tarakagambanye tuzuwe ukoze ishaje Uko bagiye kumfunga amazi ibikorwa biteye ubwoba ndenga uneze simbizi nagicyo nako umuhungu yavugera uvuga ko ndagira umuhungu wababwiye ko ntazaho byavuye uneze reka nzi ngukurikire menye abo bagufungiye byiwe wavugiye wa muhungu yeko nahagiye njye nakubwiye nzaho byavuye toto mutwaye mabuso da icyo nzabikira Isheja, kwikurikira dore rwose abandi baragiye jyana nabo ahubwo tawubwire havuga ibibazo muhe nabyo azaza kureba uko yabigenza ashaka kundenganura we baramujyanye we utwara da birarangiye ibifuna muheto igendere munezero we sinzi kuzongera gukandagira i Rwanda abagore buri bitagaza uzi kuko warize ijeje ntabwo byabyoroshye warize ni ukuri kwibara amarira yanjye sibaho nawe urabona se bitababaje wa mugabo iyo washakaga rero wakibonye wikijije umwanzi wawe handize kuko ikibazo aho rero mfa reka nkubwire nyishyura nyishyura yaramafaranga yarasigaye cyavu sigaye witahira amahoro ntiwanga ntuva hano hariya hirya nyuguheye ariko turaba turangizanyije muga byumva byiteho wimbwira ibintu byinshi ntabwo nshaka kuzongera kukubona n'amaso yanjye zigumira ino uyicururize ikire rwose ibi bibaye turahita tubyibagirwa ubyibagirwe mpereza ariko umenye umenye turaba turangizanyije muga sinshaka kuzongera kukubona n'amaso yanjye uzigumire ino wicururize ukire rwose ibi bibaye turahita tubyibagirwa ubyibagirwa ubuse mu bwonko bwawe ariko nyine uzajya umpa amakuru yawe kwiyamye mva sumva se nyaguha se amakuru yanjye kurebaho iki ni ngombwa ntabwo ari ngombwa ubyumve bishyire mu mutwe ibyanjye nawe birangirira aha birangirira ntaburana nawe ubwo mpira itubutse tugenda ahubwo mwishyure tugenda ariko urampira itubutse mugabo wishe umuzungu cyangwa ko umuntu ufite kashisha ntumbaze byinshi bihata we menya ko narikoreye nta kindi ubwo niba kuza n'irindi cupa ndabona irya mbere ntaho uri gukuza nibagere vuba wangu ijoro nta kwigavura nubwo udashaka kumbwira wagurishije amahembe y'inzovu wenda kubwira ngo narikoreye yewe reka ibindi ushatse ahubwo nta wundi musore wakwirebera uretse ngiye gusa urumva beya kuko muri iyi minsi mfite gahunda yo kugufata neza kubyifuza nyine ndabibona ko wabitangiye ntabikomeze ubu gashohe ntiwamanira ifatika ngo nikorere bizinesi muri uyu murwa hanze tangiye kuvuga ni akazi k'ijoro nka viwo njye nirangurira imari njye kuzigurisha mu Rwanda wenda kubwiye ngo ntacyo uzambura na yewe nibyo wese urakomeje muga njyewe cyangwa n'ibya bindi byawe by'ijoro rimwe ndakubwiye ngo ngiye gukira ye urumva kandi ningira ntawe uzakira beya uza do ngaho mbwira uko ifaranga waribonye muga nibye none oya njyewe mugabo ntawe rwose nibye beya ahubwo ni umuntu nafashije mukorera gahunda yifuzaga arangije nyine ampa amafaranga twari twavuganye yayampaye rwose urumva ko ari amafaranga yaje avuye mu ijoro iyi ni nka mpano rwose nibyo rwose ahubwo twinywere ku buzima bwacu ngaho rero reka tumare iyi nzoga urumva undi tujya iwanjye uvuye kumfata neza nibyo rwose ifaranga waribonye se nta kibazo rwose tugure n'inzoga twitwaza inzoga
Rashe. Karame papa. Kumbona sano utameze neza mwana wa. Ufite ibibazo. Reka rwose. Dore hantisheje ageza mu kanya ariko ibyumenye atari byiza. Kubera icyo uvuze utyo. Araje nibikapu habe kugira uwavugisha abagiye mu cyumba cyarifungiranye. Reka ibyo ngibyo ntukabitindeho mwana wa. Eh, urabizi neza ko ari kunyogosenge ameze. Kuva yava mu kibikira rwose, agira impinduka zidasobanutse. Harubwo amari iminsi yirakaje atavuga, ubundi bigashira ukabona araganira. Papa, nzi ko atigeze yakira gusanga avuga ararongoye. Nkeka ko yavuye mu kibikira yibwira ko bazabana. Ceceka wa mwana we. Nyagosenge akumvisha uvuga ibyo noneho rwose ntiryaremo. Uzi neza ko ahora ahisha urukundo akunda avuga. Papa, nanjye niganiriraga. Uzi ko iyo ndi kumwe nawe nkunda kwiterera igipara. Ibyo kandi nanone urabizi neza ko nta wundi nabibwe. Nibyo mwana wa. Ubu hari rwose mba nishimye. Naho iyo uri mu kazi rwose irungu nanjye riranyica. Na nyogosenge uriya rero hari igihe agira atya akavuga rwose akaganira agasetsa. Ariko ikindi gihe agaceceka neza ukagira ngo ururimi yararumize. Cyakora nanjye ntakubeshye mba ngutekereza nkumva urambabaje. Ariko ujya wibuka ko ari wowe washatse ko njya kwiga kaminuza hanze papa. Cyane rwose. Suko amashuri no mu gihugu cyacapuze. Ariko nashakaga kujya kumenya byinshi biruseho. Burya akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Rwose humura nanjye diplome mu by'amategeko nzayikuzanye. Yego sha, urabizi ko ntakwemerera gutsindwa. Hanyuma se bamaze kwitegura kuzasubira ku ishuri. Niteguye neza papa. Kandi nawe nizeye ko wafashe konje kuko ugomba kumperekeza nk'ibisanzwe. Ako nakwisha umutima mwana wanjye. Dore mvuye kugura amatike. Turazinduka tugenda rwose. Urakoze cyane papa. Urakoze rwose. Ariko nukuri igihe kizagera kera nanjye nkwiture. Nituru ukuntu nkunda. Inshingano zanjye mwana wa. Ni inshingano zanjye rwose. Dore nyoko yakunze igihe uri muto. Nanga kugira undi mugore nshaka ndakwirerera. Ntugire ngo rero ubu ngubu wakuze wabaye inkumi nibwo nzadohoka. Oya oya, ahubwo reka mpamagare yantisheje tujye ku meza ubundi turyame hakiri kare kuko tuzinduka tugenda. Hanyuma nawe agira ruhuka arananiwe. Muzinduka mujya he? Wahageze anti wibagiye ko uyu munsi ari warashere yitegura kugira urugendo se? Isheja, wabaye iki? Kwamasuye tukuye warize? Iby'urugendo nimubyibagirwe. Mana ishe, wabaye iki? Si kutatubwira koko? Akaga, akaga gakomeye. Ngo akaga? Ndeka nataye umutwe. Ndabuzana imbaraga zo kugutelefona Sema. None ngize Imana uraje. Wabaye iki? Habaye iki? Sinari kubona imbaraga zo kujya mu maso yavuga ngo mubwire ibyabaye. Niwe ndindiriye Sema ngo. Ngo ngukishe. Umugore we. Inshuti yanjye magara. Munezero? Yego Munezero, nawe tuzanye. Ntawe mwagarukanye? Yasigaye hanze agira ati. Oya, yewe si uko bimeze. Nyine habaye iki? Munezero yapfuye. Munezero? Munezero yapfuye? Ntabwo bishoboka. Munezero yaguye mu ruzi. Ukiki? Uruzi rwa mubi. Ntabwo bishoboka. Rumubira ngiye kugura n'icyo nkora. Ndabona usa niwe iwacu Rwanda. Wabimenye niko bakuzanye se muri uyu munyururisho utuye inaha? Hari ubwo matura, hari ubwo ntura mu Rwanda. Nta gahunda ngira. Nitwa Beata. Nanjye nitwa Munezero. Njye ntuye mu Rwanda. Nageze muri uyu munyururu mu gitondo ndindiriye kuzabura.
ndabona ufite ubwoba cyane. Wazize iki? Nazize amaherere. Ibintu ntazi biva n'iyo bijya. Ibintu bikomeye sinzi uko nzanabikira. Ni nyamunsi gusa. Ihangane kandi ukomere. Niba wazize akarengane, ukuri kuzagerwa kujya ahagaragara. Naho Imana. Muri aya mahanga abantu tutanavuga ururimi rumwe byananiye kwisobanura. Ndindiriye ko umugabo wanjye aza. Wese wazize iki? Yewe, nanjye ntibyoroshye. Gusa ni uko namenyereye umunyururu. Niyo mpamvu ubona nihanganye. Naho ubundi, nshobora no gukatirwa imyaka ibiri da. Kuva nafatwa ndi kunywa urumogi. Ye? Urumogi? Unywa urumogi? Nari narunyoye. Ndi kumwe n'undi musore. Anjyana muri bagenzi be. Urwo ruhambuzi ko mu byo nazize na rwo rurimo. Naho nabereye naranarubona ntazi n'uko rusa. Ndabona ko uhebye cyane. Ihangane. Gusa turi kumwe. Nzajya ngufasha. Njye menyera ubuzima bw'ino. Njye simbizi. Sinzi ko nzabasha kwihanganira muri uyu munyururu. Ihangane. Kure y'utubondo twanjye tukiri duto. Nshyirwaho icyaha ntigeze nkora. Urumva? Ndakumva. Ariko burya kwihangana nicyo cyangombwa. Asigaye niba usenga. Usenge. Njye hashize imyaka ntibuka ko n'Imana ibaho. Nagiye mu byaha cyane ku buryo nsigaye nyihunga. Ndabona itara ryaka mu cyumba umenya atari aryama. Papa, uramuturukaye ko kubimubwira. Simbizi mwana wa. Ariko uko bimeze kose agomba kurara abimenye. Twari kurindira mu gitondo rwose. Ubuse kuko wanjyanaga hehe? Ko nambaraga mfite rwose zo kureba avuga mu maso hejuru y'ibimubayeho. Isheja, ishyiremo akanyabugabo. Kuko rwose ni ugomba nyine kumusobanura uko ibintu byose byagenze. Umenya aje gufungura. Dore n'itara ryo muri salo rise ryaka. Mwihangane rero mwikomeza kurira adafungura akagwa mu marira yanyu. Mwihangane se. Ayiwe. Sema. Ite ko muje mukaza hano nijoro. Isheje mwaje. Reka twinjire tuvugane. Jyewe ariko simbyumva. Niko munezero ari heshe. Ko yana nawe yakwiye kuba yaje. Ariko telefone ye ntabwo iriho rwose ntabwo yitaho. Yewe ni iyawe yananiye. Nibwiraga ko mukire mu mayira mutaraza. Avuga. Papa riri. Niki se? Habaye iki ariko? Umugore wanjye ari. Avuga. Byarangiye. Munezero Imana imuhire uko ridashira. Ngo munezero. Ntibishoboka rwose. Avuga ni ko byagenze. Oya yewe. Nanjye mbimenye muri iri. Oya ntabwo byumva rwose. Urumva nanjye nsanze mu rugo isheja yahungabanye. Ngo ikintu yananiwe no kuza kubikubwira. Oya ntibishoboka. Umugore wanjye ntiyansiga rwose. Yapfuye ate? Yazize iki? Oya ntibishoboka. Umva havugana. No gukomera pe. Nta kundi nyine turakira ibibaye. Iyo muvuga simbyumva rwose. Ave. Uwo mukino rusi mushimusaka na rekareka. Umugore wanjye yavuye aha rwose agiye kurangura. Hanyuma ajyana n'isheja. Uvuga aho umugore wanjye uwo musize she ari hehe? Nibyo papa riri. Byarangiye. Ntabwo byumvikana rwose. Reka da. Byambereye mu maso nirebera. Ihangane rwose ngiye. Ihangane umubwire uko byagenze anti sheja. Ariko nabyo ntabwo mbona. Kuko rwose birenze ukwemera. Kubona n'umurambo we wagaragara. Ntabwo n'umurambo w'umugore wanjye uhari. Ntibishoboka. Ntabwo umunezero yapfuye yewe.
akamwiza kumbeshya hanyuma afite simbe nabona n'umuramba ubona namusezereho ngo mushyingure ibyo bintu ntabwo kubasa urumva nyine havuga Munezero yaguye mu ruzi ibyo papa riri ntabwo babeshya ibiki uruzi rwa mumize ndeba maze ndatabaza abantu baraza ko twabuze icyo dukora urwo ruzi mwahuriye he narwo uruzi mwahuriye he narwo ntabwo byumvikana nubwo ahaganaye nyine umuntu waduhera ifuti yatunyujije ahantu hari uruzi tuhageze turahagarara ngo turebe amazi urayumvira sinzire n'ibintu byafashe Munezero abantu bavugaga ko ari amadayimoni yamuteye ubwo baraducitse yirohamo ntabwo Munezero yakwiyahura none se yagenda tutanavuganye ntabwo bishoboka uruzi koko oya Munezero we ntibishoboka rwose ntabwo mbyemeye kimwe nuko nemera ko umugore wanjye yapfuye rwose umutima wanjye urambwira ko akiriho Munezero ariho ariho ishe ni wowe cyangwa ndarota njye sha Munezero yo ndashyize ndakubonye disi bega ngo ndahangayika bega ngo ndakubura nyuma y'imyaka ibiri yose nshakisha aho bagufungiye ntawe ushobora kuhambwira nibyo se imyaka ibiri yashize nibera mu buroko kure y'abana banjye kure y'umuryango wanjye gihorere ubu ntacyo nakubwira Munezero agahinda karangije gusa n'icyo navuga nibazaga niba nzanasanga ukiriho ni ukuri ndacyariho ariko mbeshejweho no kubaho nizeye ko igihe kizagera nkabona abana banjye n'umugabo wanjye naho ubundi nta rupfu ruruturu wayawe kwiheba sha niba umugabo n'inshuti baragutereranye imana yo ntiyagutereranye kandi nanjye turi kumwe utikishe ngo umugabo n'inshuti barantereranye neze sinzi ko kubikubwira hari icyo bikumarira none se ubona papa rero atarigeze kugeraho nagire n'icyo akora ngo urenganurwe ukagira ngo ni ukubera iki simbizi numvaga ko wenda hari icyo arimo akora wishe ntibishoboka uvuga ntashobora kuntererana n'umugabo wanjye wenda inshuti zo zabikora n'abavandimwe ariko havuga ni se w'abana banjye kandi twabanaga neza dukundana urabizi ubwenge buke cyangwa Munezero wibagiwe icyaha ushinjwa wibagiwe ko wafatanywe imbunda n'uwo mujyi ese wari uzi ko byanasohotse mu binyamakuru mo ye mu binyamakuru byageze hose yewe ubu nta n'umwe ugucira akari urutega naho papa ririwe yivugiye imbere y'abantu bose ko kuri we wamaze gupfa utagikwiye kwitwa nyina w'abana be ko ndetse we yanaguhanaguye mu mutima we ntibishoboka ntabwo bishoboka rwose se ntibishoboka we bishobotse rero kuki utamubwiye ko ndenganishe ko wowe wenyine ari wowe uzi ko ndengana ninde se sha wanyumva ninde wanyumva wari kubimubwira naravuze bageze aho bampindura umusazi maze abandi batangira no kunshinja ko twari dufatanyije mu manyanga ko ngo nta n'ikindi cyari cyanjyanye hanze dore ko bwari n'ubwa mbere gusa urumva nari kuvuga kangahe mana yanjye we uramenye ntuzabibwemo nawe ushe niko mbwira sha amakuru y'abana banjye bari aho shenge barakomeye bariga neza riri yatangiye primaire nawe kayinesi ubu kari mu kiburamwaka gusa disi bavuga ko mama waba ari muneze wihangane yo kukubwira ese yababwiye ko wapfuye ko wagize impanuka ukagwa mu ruzi namubujije kubeshya abandi icyo kinyoma na semana aramfasha ariko yaratunaniye
Ishesha wagendera rwose ndagushimiye kuje kunsura. Ihangane neza. Ninshaka nzipfire. Uwo ntacyo bikimariye. Niba nabereyeho abana banjye n'umugabo wanshatse. Ko ari wo muryango ngira imbere n'inyuma. Ihangane neza. Kandi mbabarire gato. Kuko tugifite iminota itanu yo kuganira. Oya rwose ntushaka ugenda. Hari umufoto nagufatiye rwihishwa y'abana. Nayo nayakuze niyo ngo urebe ukuntu bakuze. Akira. Muri aka kamvirope. Maso yagumane. Ugiye areba ufashe gusunika iminsi. Nawe undi mugabo n'abana ubibagirwe kuko kuri bo utakiriho. Urakoze ishya. Nihera amafoto y'abana banjye. Gafate neza akadatakara. Nzajya nyahoza mu gituza cyanjye kandi nzabahoza mu isengesho. Ntibizajya binshobokera. Nzajya nyaruka ngusure. Si byo Muneze? Uzageze. Nzajya nza rwose cyangwa ngo utumeho abandi. Uzihebe turi kumwe. Ko ntacyo bikimbwira gushira. Ese ko utambwiye? Bagukatiye imyaka ingahe? Bagukatiye imyaka 30. Oya sha. Sinzayimara nzabona arapfuye. Yesu we. Agahinda, ubuzima bwo muri gereza, indwara. Avuga we ndakumva. Byari bikwiye rwose kunyuzamo gasohoka ukaza tugasangira aka kaburusheti n'aka kabyeri. Uhora wigunze mu rugo rwose mbona atari byo pe. Yewe nta mbaraga ngifite zo gusohoka. Agahinda ko kubura umugore wanjye rwose kanze gushira. Yewe ndabyumva rwose. Ariko ntugomba guheranwa n'agahinda. Ugomba kwihangana ugakomeza kubaho. Kandi wibuke ko nanjye ibingibi ari byo nanyuzemo. Havuga biragoye. Havuga byo nakaga kubura uwawe. Byarangira ntunamushyingure. Wa mugani njye nshimira Imana ko nashyinguye umugore wanjye n'uwo mukobwa wanjye Rasheli. Asigaye anyaruka akajyana indabo ku mva ya nyina. Ikindi mpora ntekereza. Abana banjye babuze nyina bakiri bato. Nkava ku kazi numva ngomba kwihutira kuba ndi mu rugo nyine kugira ngo mende kumwe nabo. Ariko ntugahangayikire abana cyane. Bazakura rwose ndabyizeye kandi nawe byizere. Ahagoye baraharenze. Ubona ko biga neza rwose kandi bagatsinda. Ni igitangaza ko abana babasha kwakira urupfu rwa nyina. Ariko njyewe umugabo bikananira. Nawe rega ntabwo uri wenyine. Havu ujye wibuka ko inshuti tukuri hafi kandi ko tutagutererana. Munezero si we yasize wenyine, twese yaradusize. Ubwo rwose iyo ntabagira ngo munkomeze. Umenya mba narataye umutwe pe. Naho mushiki wawe Isheja we sinzi icyo nzamwitura. Yanyeretse rwose ko yari inshuti magara ya Munezero. Bari inshuti cyane. Yego ntiyamusimbura mu mutima wanjye. Ariko aba hafi y'abana akadusura. Barwara akaza akamfasha kuba rwose. Nibyo rwose nta kindi Sheja yari gukora. Urupfu rwa Munezero rwamuteye igikomere cyane rwose. Dore ko bari kumwe byabaye anabireba ngo akabura icyakora. Atubwira ko kwita ku bana be ari byo rwose byamuha amahoro nta kindi. Sinzi icyo nzamwitura pe. Ariko Imana izamwitura umutima we w'impuhwe. Uretse ko nakwirengagiza ko kuva kera rwose Sheja mwabyirukanye kandi yagukundaga burya. Burya erega buriya hari n'ikintu utazi. Havuga ikisesema.
urya isheze yagiye mu kibikira ngo kubera ko yagukundaga hanyuma akabona utamwirebera agezeyo rero ananirwa kwihangana ngo asaba kujya muri kuva hanze iyo ngiyo baramwemerera ariko nabyo ngo agezeyo ngo biramunanira neza neza ibyo uvuga nibyo ajyamahinga isheje ananiwe ikibikira kubera nge urabyumva ko atari gutinyuka kubikubwira nyine ariko umunsi atavuye iyo hanze yasezeye mu kibikira yarambwiye ati nari nasaze ntungira urukundo nkunda havuga mu kibikira ati none ndaje kandi nzamwereka ko mukunda ntibishoboka nubwo nibwo nahise muca mu ijambo ngo narekere aho ngaho mubwira ko umaze ukwezi urunguye isheje ananiwe kubyakira yarabirwaye icyumweru atabyuka nari nzi ko rwose azicwa n'inzara ariko nyine yabayeho nyine imana yakinze akaboko ayiwe noneho mbonye urukundo akunda umuryango wanjye twese turagukunda kandi umuryango wawe ni uwacu havuga ndakumva ibyo rero mubwiye nagira ngo tubiganire nk'abagabo so kumena ibanga rya mushiki wanjye rwose ndakumva sema nzi ko njye nawe rwose twabanye kuva kera ngufata nka mukuru wanjye navuga rero dore wagize ibyakubura umugore wawe ubura nyina w'abana bawe urabizi ko nanjye ibyo byambayeho maze imyaka 20 nta mugore ngira ndabizi nkarera njyenye n'umukobwa wanjye Rasheli ubizi ko nyina yamusigiye afite imyaka 3 ndabizi cyane sema ariko ubutwari bwawe ngewe se nzabushobora pe nzatuma utwe rwose oya abantu ntabwo bakira ibibazo kimwe gusa sinshaka gukora ikosa nk'iryo nakoze nakagombye kuba narashakiye Rasheli undi mubyeyi wo kumwitaho ndetse nanjye nyine nkagira umugore wo kunyibagiza agahinda wahisemo kuguma wenyine kandi warabishoboye ntimukibeshye ntabyo nashoboye rwose mbana n'agahinda katazashira pe iyi myaka yose nararaga nshakisha umugore iruhande rwanjye ntashakisha ntawe uhari kuko nyine nanze kwemera ko ndafata umwanya wa nyina warashiri mu mutima wanjye ariko ndakurahiye yavuga ni amakosa nakoze pe guteze kandi warabishoboye oya ntabyo nashoboye nabayeho mu bigeragezo bikomeye havuga mukababara imyaka 20 yose ntagira umpoza ntagira umfasha umwana ariko rero ahanini nuko nta n'undi mugore nyine numvaga nizeye numve ko yanderera umwana wanjye Rasheli nk'uko nyina nyine yari kumurera ndabyumva sema rwose nanjye rero mbere ya byose n'abana banjye wowe ugira amahirwe rero havuga ufite isheja simbivugiye ko ari mushiki wanjye mbivugiye ko kwagukunda nyine kandi nkaba mbizi kwakunda n'abana bawe kandi ko ari umugore wakwizera wakurerera rwose wewe ugiye ko wamuhaye n'umwana wakamubyara muri batisi muhavuga ndabizi gusa numva byaba ari ukwikunda gutezi ndongo uyu mukobwa gusa ngo anderere abana ngo ajye anyitaho kuko rwose nkubwije ukuri simbasha kugira uwo nkunda nk'uko nakundaga Munezero ariko rero havuga Munezero ntagihari kandi kurongora isheja si ukwikunda ari wowe kuko na wenyine waba umuhaye icyo yifuza kurusha ibindi byose none se havuga wowe ntubona ko ubuzima bwe ari wowe yabuhariye koko urizi ko yananiwe kugira undi akunda ikindi ntutinyuka kwinjiza undi mugore mu buzima bwawe ibintu bizahinduka ibyo urimo kwivugisha uzamukunda ngenda byizerwa injizamo isheze urebe sema nzi ko rwose uri umuvandimwe icyo cyane rwose uri umuntu mukuru wamereye umujyanama kuva kera ariko rwose ibyo nsabye birakomeye ako rwose bikomeye oya mbabara rwose ntigihe mbitekerezeho ubu rwose ngenda cyakomeretse cyane <tip->
nababonye se mwibere hano antisheja kamera cyane rashe kamera twibere yahada ngahicara yego rakoze naze nyina abana banje gutembera no kunywa kaji abundi tugatanka ajye kubagurira imyenda yo nokura abana bahavuga bafata nk'abawe pe aho mama wabo atarura hamubera rwose ntabwo nari gutererana abana b'ishiti yanjye magara rega ikindi njye naso twabaye ipfubye tukire bato tuzi ko ipfubye buryana aho ngiyewe ntabizi wibagiwe ko ntazi uko mama yasaga kumubona ku mafoto gusa ndabizi shenge aba bana rero mbakunda nk'aho ari abanjye kandi ugakunda na papa wawe si mwazibane ibyo mvanyera she erega narakuze singira umwana wanjye mbasha kureba ibintu nanjye nk'iyi gisubizo cyangwa wibagiwe ko unsigaje umwaka umwe gusa nkarangiza kaminuza mu by'amategeko ibyo by'amasomo urayajyanye da igisigaye ni ukugushakira umugabo cyangwa sha waba waramubonye hanze iyo wiga ukaba warabyiherera nyuma ubwo urumva ngo mutabizi koko ibyo ubuse sha uretse ko ntawe nshaka kubanza kwiyigira ikindi si ngomba gutanga amasenge ni wowe wihutirwa ntimubona nzabanza mu kwihere nta soni ukambwira utyo rashe ubona angana nawe rwose wirakarisheja niba waravuye mu kibikira ni uko washakaga kubaho nk'abandi bagore ukubaka kandi nanjye rwose nibyo nkwifuriza oya urakoze ariko ntabyo nshaka njye nahisemo kureranya kwigendera munezero nzakomeza rero mbeho mbiteho ibyo bizaba bihagije bizananshimisha ariko byaba byiza ubareze witwa mama wabo masa akaba ari umugabo wawe nzi ko ari cyo wifuza kandi nanjye nicyo nkwifuriza ni ukuri abo bana bakeneye umumama nkawe nawe kandi ukeneye umugabo mbabarira rashe sinzi ibyo urimo uvuga kandi umenye ko abana bakumvise byaba atari byiza ahubwo babyumvise byaba ari sawa cyane kuko bagenda bakabibwira papa wabo hanyuma papa wabo nawe akihutisha ibintu ntakomeze gutinza gahunda umenye ko ngomba kuba fiyedenere w'amasenge kandi kandi rero nkeneye kunamvira mu nzira mvara ewe mumbabarire ku barugo yawe muka wowe uri mu Rwanda muraziranye siyansi ndi mu Rwanda rwose kandi ngize Imana ndakubona kuko ngufitiye ubutumwa rwose bwawe mva reka nzubume rashe ureba abana mvugane n'uyu musore ndaje amfitiye ubutumwa bw'umubikira twabanaga iyo hanze ndaje u Rwanda ni rutoye niko muga ndashyize ndakubonye rwose none ureba igihe gishize ngushaka ushakira iki wanga no kunyitaba kuri telefone ushakira iki wowe mugabo hari gahunda mfitanye nawe wivuga utyo se nk'aho nta banga mfitanye nawe twumvikane twararangizanyije ngo ngwiki mpa amahoro wowe ndabona umeze neza wikijije umwanzi naho ngewe reba ukuntu nananutse ibyo se birandeba kunanuka kwawe ibi ntabwo bindeba krize y'ikigutinde buranyishe neze nimbutiyitaho ngiye mbizi ndagushinzwe nahise njye mu nyururu ryajo uranyumva amafaranga yose wari wampaye nahise nyashora mu kamogi barabimfata na pe mugabo niyo mpamvu rero nabaye nabi ibyo ntibindeba ni amakosa yawe isaha yanjye urumva ntabwo ari njye wakubwiye ngo uyacunge nabi uranyumva kaho genda sinshaka kujya kukubona mu maso yanjye mvira aha kuko wibagirwa vuba ava hano muga cyangwa ugira ngo ubungubu usinga ucunga ucunga se ngenda nta deni burimo twumvikana mpereza inota aho ndebe ko nate inota se zigenda ziti rwose ndebe ko nakwikorera business mbabarira cyane niba wanze kandi nzabwira havuga ko umugore wariho kandi ko rewe wamufungishije nzabivuga rwose bite ko mbona ibyishimo byakurenze beya habaye iki muneze ngwino ujye kumfasha guhambira bamaze kumenyesha ko nzataha ejo ngwino umfashe gutegura yewe uhise imyaka itatu bagukatira irashize irashize muneze nawe umaze imyaka itatu mu buroko nsigaje indi 27
Nishimye ko ugiye gusohoka bene. Ni ukuri pe. Nzakwibagirwa ha mu nyuru. Nzahora ngusenge. Munese. Ndifuza kugusekera ibyo nari mfite. Umuntu duke ariko tuzagufasha gusunika iminsi. Kandi ntuzacike intege. Ujye ukomeza ukora imitako n'imiti by'amasaro. Bizajya bituma utitekerezaho cyane. Ntakuntu ntatekereza ku bana banjye, ku mugabo wanjye wanyanze akabwira abana banjye ko napfuye inzira karenga. Uburiri wanjye agize imyaka 8 naho Inesa agize 5. Nzi ko ibyo byose ari bikongerera agahinda, ariko kandi uri n'intwari. Njye sinzi ko nari kubasha kwihanganira ibyo wihanganiye. Weya, wamfashije gusunika iminsi kuko muri aya mahanga ntabashaga kugira umuvandimwe w'umunyarwanda tuvugana. Nagufashe nka murumuna wanjye. Sinzakwibagirwa Muneze, sinzibagirwa inama zawe wangiriye, sinzibagirwa inshuro zose narwara kukandwaza, ukanyitaho, ukanyuhagira, ukangaburira. Kuba ntaraguye muri uyu munyururu ni we mbikesha. Leta, icyo ngusaba ni uko wazita ku buzima bwawe, ukareka uriya mwuga wo kwiyandarika, ukareka kujya ugendana n'abantu b'amabandi. Uzitahire nibere iwanyu, kandi uzakomeza nawe ujye ubaho uduseke ukora n'intege bizagutunga. Nzabizirikana rwose Muneze. Nubwo ntishimiye gufungwa ariko byaramfashije kuba naramenyanye nawe, bizamfasha guhindura ubuzima. Muneze, ndakumva. Ngusaba ikintu. Iki se Beya? Uzi neza ko ngufata nka mukuru wanjye. Nibyo rwose ndabizi, nanjye ngufata nka murumuna wanjye. Nyemerera umbwire aho mwari mutuye. Amazina y'umugabo wawe maze nzahashakishe njye gusura abana bawe. Nzabafotora rwihishwa, nongere nkuzanira amafoto yabo urebe uko bakoze, ndetse nkubwire n'amakuru yabo. Yoo, wakoze cyane rwose Beya. Dore na Shefa twazanye aha bwa mbere ntigeze abasha kugaruka kunsura, ariko sinamurenganya. Amahanga ni amahanga, gereza ni gereza, kandi nzi neza ko yita ku bana banjye akabasura. Hari ikindi gitekerezo ngize Muneze. Niba koko umugabo yaragukundaga nk'uko ubivuga, kuki atakwizera? Mwandikire ibaruwa nzayimushyire, umusobanurire ibyakubayeho, umubwire ukuri kose, ukuntu warenganye, wenda azagarura agatima. Ibyo uvuze ni byo Beya, ugiriye inama nziza. Oh Muneze, nzagaruka kugusura kandi nzakuzanira amakuru rwose. Ubu ngiye kuba ambasaderi wawe n'abana bawe, nzajya nkora nkuzanira amakuru yawe. Beya, ndakumva. Niba ugushobokera uzamfasha gupfa no gupfanya agahinda nk'ako mfite ubu. Papa riri. Ndakumva. Ndumva naniwe rwose. Ibyo birumvikanishe. Umunsi wabaye muremure rwose. Byatari. Wiriwe uhagaze kandi wambaye inkweto ndende. Ubwo imihango y'ubukwe rero ihumuje, waba ugiye mu cyumba ukaruhuka. Nibyo rwose. Ariko nawe rero urananiwe ntutinde. Ba ntabwo ntinda. Hari abashyitsi bakiri aha ngaha sinabasiga. Ngiye kuba mbaganiriza. Nanjye ngiye kureba abana ko baryama. Mfite ubwoba ko muri aka kajagari k'ubukwe batabasha gusinzira. Humura Rasheli yabitayeho rwose. Kuva mu gitondo rwose yari kumwe nabo. Yego, mu muryango wacu tuzi kwita ku bana. Nibyo rwose. Papa riri. Ndakumva. Usezeranyije kuzakurerera abana neza. Urakoze. Ni ukuri ku buryo batazamenya ubupfubyi bwo kubura mama wabo. Ndabizi she. Nzi ko n'ubundi rwose bakunda. Kandi rwose nabo baragukunda. Ndabiba. Ahubwo ni njye ukwiye kugushimira kuba wemeye kumbera umufasha na mama w'abana banjye. Papa riri. Ndakumva. Icyo ntagukorera ni iki koko? Ko kuva kera rwose ngukunda ubizi. Ibyabaye kuri Munezero ntabyo nifuzaga, ariko kuba mbaye umugore wawe nicyo nifuzaga kurusha ibindi byose. Nizere kuzanezerwa rwose, nubwo nzi neza ko bitazakorohera.
munezera cyandi mu mutima. Sinzi impamvu rwose ntajye rwose nakira urupfu rwe. Ndabyumva kuri njye rwose ni nk'aho munezera atapfuye. Igihe cyose rwose mba numva azagira akagaruka. Mura nzabyihanganira. Byoroshye. Kuko nzi uburyo wakundaga munezero n'uburyo yagukundaga. Nzakora uko nshoboye mbashe kugukiza icyo gikomere kandi nanjye ndagifite. Impamvu utakira ko ntawe ukiriho ni uko utamushyinguye. Nabyo. Papa rero ubyemere munezero ntawe ukiriho. Njye narabyiboneye n'amaso yawe. Rekeraho. Urabona ari ngombwa kunyibutsa uburyo umugore wanjye yapfuye. Nawe rekeraho. Nta soni. Wese wabonaga ari ngombwa ko ku munsi w'ubukwe aho wakambwiye amagambo meza aryoshye y'urukundo byiburaho gatoya ukambwira ko utazibagirwa munezero. Munezero yarapfuye. Wumvise? Ntabwo yapfuye. Yarapfuye. Munezero ntarapfa. Yarapfuye narabyibutse. Rwose mu mutima wanjye njyewe rwose ntabwo arapfa. Ibyo ubimenye. Basura nkanga mu biki. Nta soni. Nta soni ra. Niko ibyo ni biki murimo koko. Nta soni murimo muravuga nabi ku munsi w'ubukwe. Uzi ko hirya aha ngaha twabumvaga mutontoma. Niko havuga. Mbabarira sema. Uyu munsi w'ubukwe watumye ndushaho gutekereza cyane kuri munezero. Mbabarira nawe she. Sinari nkwiye kugutura agahinda kanjye. No kukubabaza n'ukuntu wambaye hafi rwose kuva nabura umugore wanjye ukaba wemeye no kuza kumurerera. Nanjye mbabarira n'ukuri avuga. Mbabarira ko nkubikije ibyabaye. Kandi agahinda kawe turagafatanyije papa riri. Kuko munezero yari nk'umuvandimwe urabizi. Uyu munsi rero ni ubukwe n'uw'ibyishimo. Tugomba kuvuga ku byiza gusa sibyo. Mwari mwakeye, twariri na Inesi twari tuberewe, narasheri wanjye rwose yarasharamye rwose mwabibonye yishimye, yishimiye kuba fiye doneri wa nyirasenge. Gusa, ishe, mu rugo tuzagukumbura rwose, ndumva irungu rizanyica. Niyo yayo, nawe ngira rwose witekereza usema. Kuko ijya kurisha ihera ku rugo. Mbere yo kungira ya nama yo kurongora wagombaga kwiheraho cyane cyane ko usigaye urwaragurika ugira bya bibazo byawe by'umutima. Ese shenge ariko mugirana amabanga ye. Sinari nzi ko musaza wanjye yabaye umuranga. Ego da niwe rwose. Ego mana yanjye. Ariko rero ibikorwa byawe, ubwitonzi bwawe n'urukundo ukunda abana banjye nibyo byatumye nkurambagiza. Ngaho rero sigarana na musaza wawe. Hanyuma mushira n'urukumbuzi. Hari uwo ngiye kuba ngiye gusuhuza tutaganiriye. Nimuganire, nimuganire. Sema, mbonye umugabo nakunze arashyize nyambitse impeta tu. Nzi ko ari byo wifuje kuva kera cyane rwose. Hanyuma rero uzamubera umugore mwiza isheje. Umenye ko avuga yakomeretse umuhoza amarira kandi uzagire kwihangana. Avuga aracyakunda umugore we wa mbere, aracyakunda nyakwigendera. Ndabizi Sema, nzi ko mbonye icyo nifuzaga kuva kera. Nubwo nifuzaga ko amaraso ya munezero ameneka, ariko nzi ko urugamba ruri imbere rutoroshye. Ndabona uyu mugabo azandushya tu. Oya, humura. Avuga ndamuzi n'umugabo mwiza pe. Twarabanye rwose. Kandi aho munezero ari mu ijuru, uriya nawe azahora basengera. Kuko ntiyari kwifuza ko hari undi ufata umwanya we muri uru rugo akamurerera abana. Uretse wowe kuko nawe yagukundaga. Ndabyizeye azagusengera aho hari aho mu ijuru. Nibyo Sema. Uyu mwanya wari uwanjye. Ngaho reka njye kuba nirambitse ndananiwe.
Mugongo n'amaguru birimo birandya. Ariko umvuye. Naje nje kukubwira ko hari umusore waje ahangaha mu bukwe ngo yashakaga kugusezeraho. Ano unsanze murimo kuvugana nabi nahavuga nibagirwa kukubwira ikinzanye. Umusore? Umusore se kandi wowe ko haje abantu benshi mu bukwe. Nabonye atari ubwa mbere mubonye. Yigeze kuza mu rugo avuga ko agufite ubutumwa bw'ababikira mwabanaga iyo hanze. Wasanga wenda kuzaniye intwererano yabo ntawamenye. Umugabo, niba afite ako gatwererano akaguhe rwose, igendana niyo ngiye kuryama. Kuki? Oya, wigenda tutavuganyisheje. Njye mugabo riga. Ubwo rero reka mbareke mube muganira rero. Rwose, nibyo. Ariko sheja, waberewe pe, waberewe rwose. Kandi wagize ubukwe bwiza. Nubwo utantumiye ariko ntabutashye. Ntashye rwose. Ni ikimuga. Ababikira bagwaye ubutumwa. Sheja, urabona ko duhorana. Ngo hazaho ijisho. Urashyize ubonye icyo wifuzaga. Uyu wakurongoye rero. Namenye ko ari umugabo w'umugore waguye mu ruzi witwa Munezero. None. Hashize imyaka dore iyo itatu. Ubwo mwari muvuye kurangura hanze. Aho ntiyaba ari. Cekaho ngaho. Cekaho ngaho mugabo. Urashaka iki? Nshaka ko wibwiriza ukampereza. Guhereza iki? Ukampereza. Ubu se ntufite ibifaranga byinshi by'inkwerera. Umusazi wa muhungu we. Mpereza. Uri umusazi. Cyo urampereza. Muri mwaka amaze kugwa amafaranga angana iki muga? Akanuga kabye rwose. Uko bimeze kose ntiyagura ubuzima bw'umubyeyi wahejeje mu munyururu. Ndakwiyamye. Ndetse ntihanagura umugabo n'abana babiri beza nabonye. Kandi wumvise mbivuga. Urumva? Ibi byose murimo byose byahinduka umuyonga zero. Oya nibyo ntabwo mwibeshye. Aha ni kwa havuga. Ngende umugore we. Havuga ashatse undi mugore? Ninjye mugore we da. Kumbaza byinshi ariko urinde ko ntakumenye. Nitwa Beata. Ndi inshuti y'umuryango. Ndi inshuti ya Munezero umugore we. Ese umugore we wa mbere nyakwigendera? Nyakwigendera. Twamenye ibyo dutinze cyane mwihangane. Yo. Umenya ariko utari no mu Rwanda. Imyaka ibaye hafi ne. Ibyo byose mba mu Rwanda mbanze. Munezero yari inshuti yanjye twajyaga dukorana ubucuruzi. Ubu nari nje mu Rwanda ntireka nyaruke nze mbasuhuze ndebe abana. Yakundaga abana be cyane. Bagize Imana babona undi mubyeyi wo kubitaho. Ndabona uri umama ufite urugwiro madamu. Nitwa Isheja. Njye maranye na papa wabo igihe gito kuko umwaka nturashira. Ariya rero ni amafoto y'ubukwe bwacu. Ndabona mwari mwaberewe. Menya mwaragize ubukwe bwiza. Mwagiye no mu kiliziya? Byabaye byiza da. Twagiye no mu kiliziya. Ariko se ko nta nabakiriye disi. Mbashakira iki cyo kunywa? Ewe, ntacyo murakoze. Ndumva nta mutima mfite rwose. Ahubwo niba ubishoboye wanzanira abana nkabaramutsa. Mbe Riri! Riri! Bite ko urimo guhamagara Ririshe? Barimo koga. Ese? Muraho mada. Muraho. Murakomeye. Papa Riri. Uyu mudamu yitwa Beata. Ngo yari inshuti ya nyakwigendera. Ese bahuzwaga n'ubucuruzi hanze. Ubwo rero ngo yaje mu Rwanda aza kudusuhuza. None ngo arashaka no kuramutsa abana. Nibwiraga ko barangije koga ahubwo. Ni byiza rwose. Ariko sinari mbuzi. Twari inshuti se cyane hanze. Iyo yazaga kurangura rwose twaramwakiraga nk'umuvandimwe. Ahubwo afite ibaruwa bagenzi banjye bari banditse kuko twari twarumvise iyo nkuru y'incamugongo tukananirwa kuyakira. Ntacyo rwose yiduhe mada. Mwakire. Nimubona akanya muyisome ni yanyu yo kubakomeza kandi bifuje ko mwayisoma mwenyine.
Uwe na achirazo gosi. Mazu mawadushu imirile. Ndafata kanya ni tonzi nisomi. Dawa na wana waashi. Nijire hino riri. Muze msuzi yu mama. Oh, Yesu. Ukuna wa salama wa. Mbeka wana vesa. Papa ni wowe ni wowe uraho neza uraho papa amakuru ni meza yewe birashimishije kukubona urakomeye se yego ndakomeye papa papa ukize neza rwose kuza nindaga guta umutwe narahindaye nasinziriye uko none wa rero Imana ishimwe. Ubuze naho ukorera stage mwana wa. Nahanga papa. Ndabona rwose hanze umaze kuhamenye. Cyane. Kubona nsigaye nkurangira ugahita uhamenye koko. Papa. Ndabona ariko mu budatuje mwana wa. Kahombwira wabaye ikize. Papa, muri stage ndimo ngomba gukora amaraporo y'imfungo. Nkora imibare ku bafunzwe. Ngaragaza ibibazo binini abantu bafungirwa muri iki gihugu, mpagaragaza umubare w'abagabo ndetse n'uw'abagore ku byo bagiye bafungirwa bitandukanye. N'ibindi byinshi bitandukanye urabyumva. Nafashe rero icyitegererezo cy'imyaka 5 ishize. Ndumva uzavanamo raporo nziza cyane rero. None wagize ikibazo se mu kazi? Ukeneye ko ngufasha kuburya nawe wajya kumfasha nk'umwana wanjye nibyariye ukimene. Umva papa nokuri. Rega ntabwo ari ibyo. Ni ibindi bikomeye. Bikomeye. Sinzi niba ari njye warebye neza, niba nasaze ntumbaze rwose papa. Gusa ibyo nabonye byanteye ubwoba ku buryo nanze no kubyihererana. Ndatekereza ari ibintu bikomeye rero. Kuba waranze kubimbwirira kuri telefone. Ntumfate nk'umusazi. Kuko nanze kubikubwirira kuri telefone kutari kubyemera. Nanze kubikubwirira kuri telefone ngo nawe udata umutwe ukaba wakora impanuka. Kandi rwose nta gihamya mfite. Kuva usigaye narwara umutima papa, nsigaye ngutwara buhoro buhoro cyane. Gushaka kuntera ubwo baserashe. Ubwo mu by'ukuri naraye ntasinziriye nibaza ikibazo ufite. Ariko rero ntera ubwo. Wamamagaye rwose numva wahungabanye cyane. Ufite ubwoba bwo kubikubwira papa kuko birenze ukwemera. Aho yagira vuba umbwire. Wahumura sindwara. Muganga yambwiye ko muri iyi minsi nsigaye nkomeye nta kibazo pe. Ikindi sinifuza ko hari utubona kuko ni dosiye y'umunyururu nshaka kukwereka. Cyamaye nka. Nashe. Mbwira nyereka iyo dosiye. Nayishyize ku ruhande muri tiruwari. Papa. Iyi dosiye niyo naguyeho ndi muri ako kazi nanjye nakubwiraga. Nageze ku kibazo cy'abafungiye ibikorwa by'iterabwoba ndetse n'abahungabanya umutekano. Mbona harimo n'abagore. Icyantunguye kurushaho, natunguwe no kubona arimo umugore w'umunyarwanda kazi. Ngo? Wasanze umuzi se? Niko ninde? Akira nawe papa. Niba ugira ngo ndakubeshye irebere nawe. Do, reba uyu mwirondoro. Urabona atari munezero? Urabona uyu atari umugore wahavuga? Ngo iki? Ntibishoboka. Ngo munezero nyakwigendera. Uko yarashe ntibishoboka. Munezero yarapfuye. Uruzi rwaramumize ruramurengana nyogosenge yararebaka. Oya kwishinyagura. Papa, nawe reba iyo dosiye. So nibyanditsemo byose mbere yo kumakanya. Ureba igihe byabereye. Ureba umwirondoro wose. Nuko umugore yireguye. Ibyo yavugaga, uko yavugaga ibintu byagenze. Anavugamo yewe nanti uriya isheje. Amutanga wo umugabo bari kumwe. Ubu rwose ngiye nakubeshye naraye ntasinziriye. Ibi ni ikira. Umva Rasheri, rekeraho kuko ibi uvuga ntibishoboka. Aha papa, wakirebeye koko nawe se so bitiranwa wenda ntabwo ari ubitiranwa yabeshye buriya kuki bisome neza. Soma ibyo nguhaye nawe ubisome neza wirebere papa, bisome rwose.
sinjye ubonye uriya mukenya w'umugore ngo nimbe yatagenda wagira ngo rega bari bamubambye aha yari yanze kuhava adashaka gutandukana n'abana bifotoza bafotoza telefone yagiye guturika hejuru y'amafoto ako nizere kutazagaruka rega nabonaga yibanze no ku mugabo wanjye ashaka kumuvugisha nuko nyine nanjye nabaye maso simbava iruhande atamuntwara amahwe yanaramuvunikiye si amafaranga ubwo maze kumutangaho nanjye agera ngo ni mugabo idahwemo kuza kuntesha umutwe reka nze ndebeva ibiri muri iyi baruwa yazanye ahubwo harya ngo papa rirayisome wenyine sikeka ari we ibyo ntawabinzanaho ngomba kuyisoma nkareba ibyo uriya mugore amubwira ahubwo reka nyifungure ngo mfunze sara ayiwe uyu mukono ni uwande kumbona usa n'uwa munezero yaho se ari we wanditse iyi baruwa baho yandikiye umugabo we n'ukuntu umugabo we azi ko yapfuye yewe tata we umusatsi umvuyeho uriya muhanya ngo ni meta yaducengaga azi neza ko akiriho kamite nyisoma kamite nyireba ku mugabo wanjye papa riri ubu nkwandikiye ndi muri gereza hanze ayiwe niwe wamwandikiye we ni ingendesheje imana irankunda kuba papa rero atahise ayisoma akiyibona ntigomba kumugira mu ntoki ndayitwika reka ahubwo mwite nyitwika sinkeneye no kumenya ibiyirimo buriya ari kumubwira uko yafunzwe ahubwo reka njye kuyitwika ese isheja ayiwe karame papa riri niko yaba ari wowe mudamu uvuye ahangaha yasize wayifashe ko ntayo ndeba hano ku meza singaho agiye kuyinyaka ntarayitwika ntayo muhaye reka ngende ahubwo nihutire mu gikoni isha waba ari wowe isha we gurumana ndaruhutse ibisigaye bibi ko byakabaye rero isheje ese ko nakubajije yaba ari uwa ntunsubize waba wayifashe papa riri ndakumva mbabarira ko nafashe icyemezo mu mwanya wawe cyo kwifungura no kwi ngo ngo iki ntumbwire ko watinyutse ukamfungura ibaruwa yanjye kandi bambwiye wumva rwose ko ari njye ugomba kuyisoma njyenyine ibyo ni byo bitanshimishije rero ni gute se bavuga ngo uyisome wenyine kandi ufite umugore ngaho mpereza rero nkeneye kujya kwiherera rwose ngasoma ibaruwa inshuti zari z'umugore wanjye zanditse ngafata n'igihe cyo kumutekerezaho no kumusengera ibaruwa ntayihari papa riri ntayihari wayishyizeho isi umaze kuyisoma maze kuyitwika imbaze no kugurumana ngo mfashe icyo cyemezo nk'umugore wawe papa riri ngifashe maze kuyisoma nsanga nta kintu na kimwe cyo kukubaka kirimo ahubwo ari ibigambo byo kuguhungabanya no kugusubiza inyuma gusa nayitwitse niko nizere kubeshya rwose ntabwo mbeshya nayitwitse kuko niba wayitwitse ngewe urambona urambonishe ndakubona sinigeze ngerageza gukubita umugore ariko urambona ushaka no kunkubita rero akira umugongo dore n'ikibuno akira ndahari wese nkubita se nta soni nkubita nimba ariyo nyiturano
hejuru yuko nagukunze nkakubera mama w'abana nkaguha urukundo nabo nkaba urukundo rwa kibyeyi none umfashe icyemezo cyo kukurinda kurinda umugabo wanjye n'urugo rwacu ngo ugiye kunkubita ngaho sakira nkubita ndagira vuba se dore ibitugu akira kubita kubita sinabona uko ngushimira biya nyeretse rwose kuri umuvandimwe kutanyibagiwe pe mbabareye ko natinze kugaruka natinze kujya mu Rwanda nari ngishakisha ifaranga gusa maze kubona iwawe umugabo no gufata amafoto y'abana nihutiye gushaka we yansohorera mu mashini mpita nzabonye kwereke urakoze cyane cyane pe abana banjye ndetse babaye beza murasa cyane nafashe igihe cyo kwiranwa nabo turakina n'abashyiriye ibisuguti za bombo naho sese muneze ntari ufite umugabo mwiza wuzuye urugwiro n'urukundo ntawakwemera ko yagukoze ibyo yagukoze burya koko mu mutima w'umuntu ni kure imana yonyine niyo ibirimo ni ukuri aracyamvuma se akuvuma utakiriho ereka bubaha cyane abapfuye nibagiye ko havuga yanyishe pe kuri we narapfuye ubu yirirwa avuga ngo imana imiruko ridashira ntabwo barakwishe ku buryo buri mwaka bagira na misi yo kugusabira umugabo wawe iyo kuvuga amara yenda gushoka nuko ari umugabo nyine akihangana uranyumvira aza aho ndi aho yansuye ngo kuri we narapfuye yarangiza akavuga nibyo nyine ubona ameze nk'uwishwe n'agahinda byo da ibaruwa warayimuhaye ati kiwe yewe umugore hari se amuha iruhande umugore wuheze umugore yarongoye yitwa nde yitwa nde yewe yitwa nde nibagiwe izina rye rwose nagende sinkeneye no kumumenya bazibereho amahoro nababwira iki uwo mugore nibyo nakubwiraga nta mufi iruhande n'isegonda rimwe ntako ntagize ngo mvugishe umugabo witwenyine ndabibura ku buryo namuhe n'ibaruwa nkamubeshya ko ari iy'abagore b'inshuti zawe banditse ko kandi umugabo agomba kuyisoma wenyine hanyuma urabizi abagabo ntibagira amatsiko yayishyize ku meza ati ndaza kuyisoma nitonze ubwo ariko isheja we ntiyayivanagaho ijisho utiki ngo nde ndamwibutse uwo mugore yarongoye yitwa isheja tekereza ko banasezeranye mu kiliziya nabonye amafoto muri saro yambaye ikanzu yera n'agatimba hasi disi n'indi yawe imbere hari indabyo handitseho ngo wagiye tujye gukunda muneze uranyumva muneze muneze rekeraho ko nta kindi nkeneye kumva rekeraho nisubire muri gereza wakoze sheje uzi neza ko ndiho arongowe n'umugabo wanjye bajye no mu kiliziya wirirwe be oya muneze muneze mana we none hari iyahura ko nari navuze ko ntamubwira ko umugabo we yarongoye bimubwira iki koko reka ngende ayiwe ayiwe mbabarira matamaze mbabarira ndakugonze nta kibazo rwose nta kibazo hanyuma se bite ko wihebye madamu uwo wari uje gusura uramubaye oya ahubwo ni inshuti yanjye twamenyaniye aha muri gereza hashize imyaka ine n'umunyarwanda none nicujije rwose impamvu mubwiye amakuru iwe mu Rwanda ahise amererwa nabi agenda nk'umusazi ngo ibyo papa wasanga ari we natwe tuje gusura kuko iyi gereza nta badamu barimo b'abanyarwandakazi uretse uwo nguwo wenyine nibyo koko igihe nari mpafungiye yari njye na munezero gusa ngo nde munezero tubwire ibyo umuziho mada tubwire rwose twumve niba ari we twaje gusura natwe yewe niba ari munezero muje gusura ntimwigore uyu munsi ntabwo mumubona mubwiye ko umugabo we yamwishe
ko abana be bazi ko yapfuye ko umugabo yarongoye mu kirizi y'umugore witwa Isheja ahita tumutwe kuko ntiyakekaga ko Isheja uzi neza ko ari hafungiye aha ari we wasezerana n'umugabo we umunezero Isheja umwana wa papa ayo papa ayiwe papa yikubise hasi we ni munamara ya umuntu yashatse ntibabashe guhumeka asanzwe arwara umutima se asanzwe arwara umutima ni cyo mubwiye madamu tutabare we ayiwe Muganga ntacyo tubwiye serashe uranyira ngatubwire iki se koko ishe niba nta gihinduka urumva yavuga iki ni ukuvuga ko kuva mwageraha mu bitaro semana akiri muri koma atarakanguka na gato habe na gato mfite nubwo bakatazakanguka ko papa agiye gupfa ukamuhereza umutima ugiye kumuhita kuki koko wamwishe ko musaza wongeye arwaye rashe koko mbibwirwe na papa riri ngende inyogosenge ntacyo wambwiye nubwo kuko wari ukeneye amafaranga yo kwishyura ibitaro no kugura imiti ntabwo byari ngombwa ko mbikubwira ishe ngo iki nta nubwo byari ngombwa kuza rwose ariko ni gutuvuga utyo rashe uzi neza kose ari uwo muryango ngira ko nta wundi muvandimwe ngira ubu koko nimubura ndaba nsigaye ko mba nsigaye njyenyine ko njye nawe tekereje ntushaka ugende kuko papa nagira imana agakanguka sifuza kongera kukubona mu maso ye bibaho ariko uri umusazi wa mukobwa we ugatinya ukambwira utyo uzi ko nge nazo turi ngo menya ko papa aramutse apfuye wowe Isheja ari wowe soko ya byose ariko ibindi kimwe wowe nyina bayazana nyine se wowe papa arabazize kandi she no sinzigera mbikubabarira bibaho Bibaho, urangumva. Njyewe nishe musaza wanjye. Ariko gute? Ni njyewe watumye agira krize y'umutima. Ni wowe nyine. Rashe wasaze. Ni wowe urabumwisha. Ni wowe urabumwisha nk'uko wishe Munezero. Nguki? Utinyuke wigarura umugabo we havuga ndetse n'abana be. Dore ko ari waranaburiye udashobora no kuzabyara. Ariko Rashe, ukambwira amagambo ameze atyo. Yuzuye urwango n'ubugome ndinyogosenge nyogosenge ugukunda uzi neza uburyo munezero rekeraho kugira abantu ibicucu senye ukuri turakuzi uzi kwe tuzi neza ko munezero ariho tuzi ko atapfuye tuzi ko afunze ubona papa ari kubise hasagara muri koma kubera iki menya ko byabereye muri gereza aho munezero afungiye urahenza iki ntacyo gusa ngiye nakoze ibyari bikwiye nakoze ibyari bikwiye rashe munezero yafatanywe intwaro n'urumogi nabyo ntugire ngo ngiye ndabyemera nuko nta gihamya mfite ariko nabyo nkeka ko ari imitwe yawe munezero twese twari tumuzi ntiyari uwo kujya mu iterabwoba urangije ubeshya ko yapfuye usinya ubwo buhamya ko byabaye bireba ukoresha havuga amakosa yo gusezerana nawe umugore we wa mbere akiriho warangiza ngo nguki babarira mwana we uri umwisenge neza wanjye ntiwamvamo numvaga ko ubuzima bwa munezero bwarangiye atazagaruka iw'abantu mfite isoni zo kwitwa umwisenge neza wawe wowe w'umugome w'indyarya gusa uzi guhisha ingeso urabona ibyo wakoreye munezero munezero witaga inshuti yawe ibyo wakoreye papa riri ibyo wakoreye abana babo wagize udupfubyi bafite nyina ibyo wahoreye njye na papa kwari umuryango w'inshuti none papa akaba agiye kugwa muri koma kubera wowe ubwo urabona wabibabarirwa wowe ari nkaho ibyo bintu urabona wabibabarirwa ko ugomba kuzabyishyura ko igihumbi ibyo wakoze byose ndakwingiza ibyo bintu ntuzabikora rashe babarira ntuzamvemo ndakwinginze ntuzazura kabose niba ukunda papa riri n'abana be barinda ibyo bikomere kuko bizarushaho kubahungabanya
nubundi munezero yakatiye imyaka 30 azapfa atavuye mu munyururu. Ariko yibagije ko niga amategeko. Nubwo ndi mu gihugu cy'amahanga, sinzareka ngo umuvandimwe w'umunyarwanda akomeze arengane. Kuba waragiye hanze ufatanyije nawe urugendo ukagaruka wenyine uhamya ko yapfuye nyuma ugashaka umugabo we, birahagije ngo byerekane ko ashobora kuba yaragambaniwe. Yaragambaniwe nandes? Ufite se gihamya? Ereka ibintu birisobanura by'ubwabyo. Yaragambaniwe nawe? Ndegewe. None wahishe ukuri kubera iki? None wabeshye ko yapfuye kubera iki? Utavuga? Mugure ni wari ufitanye gahunda na mugabo? Ni we yagiye kureba ngo amuhe kashi. Kumbona basa n'abatumvikana we. Mugabo nta manyanga y'abamuhe amafaranga ntashira. Kuki kuko nongeye gukururana nawe? Yasongera akanshyira mu bibazo. Ayiwe, uriya mugore ndamuzi. Ni isheje wa mugore watwaye umugabo Munezero. Uriya panga ibikina mugabo. Reka mbatera umugongo atavambona. Ahasigaye mugabo agomba mbwira ibyabo kandi mufata amajwi na telefone yanjye kuko simba ashira amakenga. Beya! Beya ta! Ayiwe! Muga! Ese ni wowe? Sikanze se! Urankanze! Kwa mudatindanye se! Araguhereje? Ampereza sikiko anyikawushijeho ngo ntacyo bimukimubwiye. Ngo ntakintinya ngo nishaka ngo nzagende nzabivuge. Arabeshya ariko. Hagira ngo ngishatse sinabivuga kandi umbibwiye akamereza. Ibiki se muga? Ko muri rwose sanurakaye cyane. Ntarakarase. Ndeka rwose ndeka bya. Ndarakaye. Ubu ndeba rwose umujinya ni wose. Nizeye ifaranga nzi ko tujya gusangira none dore imbere yawe ndasebye. Ndamwaye. Uriya mugore se mukora nize business. Kuko niba nibuka neza nigeze kukubonana na none nawe. Ariko wowe ntiwamboye. Nibyo. Narababoye. Ubundi najyaga murya amafaranga uko nshatse. Yashira nkongera nkamutera ku buryo ntatera mbere yigeze agira mu myaka irenga inishize. Akora ahembwa amutera akampereza ampereza. Kuko mubikiyibanga. Ibanga ryese muga. Ibanga. Niyo yayo nshatse nawe ntari kubwira. Wese ko ntacyo naguhisha. Twarabangirika. N'ubundi yanyimye kashi. Nyibwirira yewe nyibwirira ariko. Wenda nakungura inama yuko twarya ifaranga ahandi. Umva Peya. Uriya mugore ngo nisheje. Buri uzi ko hari mugenzi we. Bakundanaga. Urumva? Ari inshuti magara. Inshuti magara. Bajyanye kurangura hanze. Yego. Ageze nyine aramufungisha amugambaniye. Ubundi agahakasha abasirikare b'abanyamahanga n'abandi baginga. Urumva bakagira gutya bakashyira imbunda n'urumogi mu isakoshi. Ayiwe muga! Ubaye iki Beya? Ntacyo nuko biteye ubwoba. Uwo mugore rero bamufashe mureba. Urumva? Urabyumva ninjye wari wahuje isheja n'abo basirikare. Uranyumva? Ninjye wanabashyiriye ifaranga ryabo. Nanjye mfatamo iryanjye ndiko mu mufuka. Nawe arangije arampeye. Mbonye impamvu utajya ukira. Nayo mafaranga mu mugambanyi. Wivuga utyo Beya. Kuko nawe waririyeho. Ibuka rya joro. Uribagiwe? Ryarindi nyine rya joro rya kera. Igihe badufataga nijoro nyine turi ku kamugi. Bakajya kudufunga. Ese umunsi twari twabanje no kujya mu kabari ufite ifaranga. None nyine se ngiryo rero. Urumva ko nawe waririyeho. Rekeraho rero kundeba utyo nk'ahari njye njyenyine. Oya, umva ntuke. Naririyeho ntabizi. Ariko nabyo byantaye umwaka imyaka igera kuri 3 mfungiye mu mahanga. Uretse ko ubu ntabyicuza. Uwo mugore agize neza gukwima ifaranga. Kuko nari ngiye kongera kuri ryo ntabizi. Reka rero nkubwire Beya. Arabeshya niba ahandi azabyishyura. Ibyo byose nzabishyira ku mugaragaro. Ku karubanda bose babimenye. Kandi nzabikora nkigaragaje. Nzavuga ko yabeshye umugabo we ko umugore yapfuye. Amaze kugambanira umugore agafungwa.
mugabo ishisho ry'Imana rireba ubwo bugome bwose mwakoreye umubyeyi kandi azahorerwa ababigizemo uruhare mwese muzabyishyura agabanya se nyine iterabwoba muri abantu bari rekeraho kugumya guhutera nje nifite ibibazo by'ifaranga none nawe ugiye kunyongerera rekeraho gaho byo urimo urakeka ko abashyitsi batamenyebeye munese humura ninde watekereza ko waba uraha wavuye muri gereza ko ahubwo bazi kutakiriho nari nibagiwe ko abantu bose bazi ko napfuye ko bavuye mu misa yo kunsabira beya n'ubundi nari narapfuye niwe wanzuye rwose ubasha gufata ibisambo byinshi nyuma y'akarengane kanjye n'imana yabikoze nanjye sinjye uriya mugabo ari mu batumye menyana nawe kuko niwe twasangiraga ku mujyi munsi nafatwaga nkafungwa ikindi niwe watumye mbasha kugaragaza akarengane kawe ujya imana igira inzira nyinshi nyuzamo impuhwe zayo nta kundi wagize imana ugarutse w'abantu ariko umushuti wanjye se warashiriwe nta usanze wahora n'iki kuko rwose kuba se imana yarapfuye ari amakosa yanjye ntabwo ari amakosa ya munezi ahubwo ni amakosa ya mushiki w'isheja ariko humura kuko iminsi ye nawe irabaze rashira aramwibikiye yari arindiye kurangiza icyunamo cya papa we cyarangiye gusa nta mwana w'umukobwa imana izamuha umugisha nibyo iyo atahaba ngo ajye ngira inama sinari kubivamo ariko nibwo ari mu bitaro arwaje isi ahangayitse yakoresheje uko ashoboye agaterefona agakurikirana ikibazo cyawe turi abantu bose baraje bagiye gutangira imihango ariwe dore n'umugabo wanjye ceceka munezi ceceka komeza winumire ihangane mu kanya gato urabahobera utuje dore abana banjye ngiye kubahobera ihangane umunota umwe ihanganisha na sheri yatubonye arahita kwerekana dore na ya ndyarya ngo ni sheja murakoze mwese mureke mutuze twumvikane mwakoze rwose kuba mwemeye kubana natwe muri uyu muhango w'uyu munsi mpereye kuri misa tuvuyemo yo kurangiza ikiriyo cy'umuvandimwe Semana umaze icyumweru yitabye Imana tukaba twanabihuje na gahunda yo gusabira misa nyakwigendera uwari umugore wanjye Munezero icyo nababwira nuko aho bari mu bwiza bw'Imana kandi badusabira tukomeze rero tuganire kandi duhumurize Rasheli wabuze umubyeyi ndetse na madamu wanjye Sheja wabuze musaza we yageraga imbere n'inyuma Rasheli rero nkaba namubwira ko atari wenyine ko twese umuryango n'inshuti turi kumwe nawe ababishinzwe rero nibarebe rwose ko babazanira agafanta nyuma mwica inyota mumbabare ariko mbere yuko dufata ibyo kunywa mbanze ngire icyo mbabwira ku byifuzo no ku rupfu rwa papa ku munsi wo kumushyingura nabuze imbaraga zo kubabwira iby'urupfu rwe mu by'ukuri papa yaramaze imyaka igera kuri ibiri asigaye agira ikibazo cy'umutima gusa ntabwo natekerezaga ko urupfu ruzamutwara vuba ihangane rukanamutwara nta namwereka diplome yanjye n'ukwitanga kose yagize ihangane rwose mumbare ku by'ibyo ngiye kubabwira kuko n'ibyifuzo bye bya nyuma papa mbere yo kwitaba Imana yabanje kuva muri koma ku buryo nari natangiye no kugira ibyiringiro ko agiye koroherwa papa yansabye ko ntazemera akarengane ko igihe cyose nzaba nkiriho nzaharanira ukuri papa yavuye ku isi ababaye ariko nanone mu minota ye ya nyuma yariruhukije kuko nari namubwiye inkuru yifuzaga kumenya
iyo nkuru nta yindi ni yuko Munezero umugore wa Havuga yarenganuwe ko agiye kuva mu buroko amazemo imyaka igera hafi kuri 5 arengana yitwa ko yapfuye kandi akiriho. Ibyo uvuga ni biki rarashe? Ibyo uvuga ni biki? Munezero ntawe rwose enda igira hino hano yicara uruhuke rwose gwino wicarirashe yicara uruhuke. Oya papa riri reka ndangize kubaho ubutumwa bwa papa kuko simbeshya Munezero ariho kandi muramubona. Isheje urajya he? Nturengaho urahunga ujya he? Ni hahandi abantu bari aha ntaho bakikira. Ibyo kubyuvuga simbyumva rirashe. Nagahinda karimo kukuvugisha ni iki? Ntabwo ari agahinda papa riri, ukuri kose Isheje arakuzi kuko kugeza ubu mbaye impfubyi buhere nkaba mbuze na data kandi ari Isheje ubiteye. Kuki ari kubyivuga ni ibiki koko? Niwe rega nta wundi, niwe wishe data kuko papa yaguye muri koma ubwo twari hanze amaze kumva ubuhemu bwa Isheje amushiki we yizeraga. Masenge nanjye nizeraga nyuma yo kwica Munezero mu buryo bwe akagira abana b'impfubyi akabeshya umugabo we. Umva wikiraho rashe ibyo uvuga ntabwo mbyumva ni ibiki? Isheje ibintu urabivuga hiki? Njyewe sinzi ibyo arimo avuga rwose rwamutesheje umutwe. Ntabwo nataye umutwe. Munezero ngwino egera hino, egera hino uhobere umugabo wawe, umubabarire kuko yahuye n'umushukanyi w'umugome. Ngwino uhobere n'ibibondo byawe byose. Ndabare ni mumereze ibibondo byanjye we, mumereze abana banjye ririne, simbanze mbahobere we, mbahome. Munezero dufite ubuhamya rero ko uyu Isheje ariwe wagambaniye Munezero. Njyewe Munezero agafungwa afatanyije n'umusore w'umutekamutwe. Ubu we yamaze no gushyikirizwa amaboko ya leta. Uwo mutekamutwe wundi yitwa Mugabo. Isheje nawe rero agiye gukurikiranwa n'ubuyobozi kuko ikirego twamaze kukigeza mu nzego z'ubugenzacyaha. Nturenga Isheje, nturenga rwose. Ariko njyewe urashaka wicyo ariko koko se koko utinyuka ungambanire n'ukuntu twari inshuti arambeye Mwizera untera intimba y'umutima bene aka kageni koko babivuze ukuri ngo ukizere kiraza amasinde. Neze nukuri mbabarira nyishitani. Mva mbese mumbabarire mwese ntazi ukwiye. Muri uyu mukino Intimba y'umutima wanditswe n'umubyeyi Desturi Sylvie mwumvisemo Munezero mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Havuga mwakiniwe na Habukubaho Hyacinthe, Isheje mwakiniwe na Karangwa Liliane, Semana mwakiniwe na Niyitegeka Graciani, Rasheli mwakiniwe na Mugeni Aime, Beata mwakiniwe na Uwamariya Oliva, naho Mugabo yakinnye ari Twagirayeze Evariste. Umutoza w'abakinnyi ni Musayidizi Jean de Dieu. Nimugira ijoro ryiza. Ikinamico.